Abantu bagira bati pana, ntabwo bivamo. Bagira bati pana, Imana ikagira iti murabeshya, zabyinjizamo. Ubwo rero turicyari kumwe, tumaranye imyaka 20 mu buzima buruhije, bugoye, mu nzira mbi cyane, ariko Imana yarahabaye. Na n'ubu tukiri kumwe, nubwo baba bari mu bukene, nubwo twari twabona twose, ariko dushima Imana, ntawe urarwana n'undi, ntawe uratongana n'undi, ntibivamo. Ubwo rero ni uko nyine, ubwo turacyakomeje kuba tukiri kumwe nawe. Nyagasani igihe azabidutandukanyiriza niwe ubizi. Ubwo rero nkaba nshima Imana, nicyo gituma mpora nshima Imana buri gihe, nkavuga ngo Mana, nanjye ndagushimiye. Amina. Uru rugo nararukunze, ahantu narahakunze. Nawe byamushishikarije ati nanjye reka ngere aho hantu wakunze. Ubwo nawe twazanye. Ubu rero kugira ngo mbane na muzehe byaciye mu nzira zigoranye, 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 ariko Imana irahaba. Bikwiye, ariko Imana ibyinjizamo. Ubwo twaturutse mu cyaro, ubwo tuhava ari bigoranye, nta n'inkweto mu karenge, nta n'umwambaro, nta n'icyo kurya, nta n'icyo, ariko Imana iradutungira muri Kigali. Kajya imangamanga, akamangamanga, tukabona burakeye n'abana batatu. Nako ubwo ni bane, n'uwo nari mpetse ni uwa kane. Tuba muri ubwo buzima, tubamo, tubamo, igihe n'igihe kiza kugera ko ndabyibuka ko njye navuye mu cyaro ndi umudivantiste. Ngeze ino rero, abadivantisite ndabashaka ndababura. Mbabuze, tuza kubona itorero ryitwa abametodisite. Ubwo ngyinjiramo, niryo nakirijwemo. Narakiriwe. Tware wanjye arabatizwa kuko yari atarajya mu mazi magari. Narakiriwe, ntangije turanasezerana, bavuga bati ntabwo mugomba kubana muri aba bantu badasezeranye. Pasiteri arabikurikira, turasezerana. Ubwo tuguma muri ubwo buzima. Igihe kiragera, ubwo ni uko duhera ko twibera mu gakiza. Ubwo aho twakodeshaga, ubwo twaje kuhava, turazungazunga, turazungazunga, kugeza ubwo umuntu aturangiye nyine aha ku Gisozi, ati nimuze mbereka ahantu mwibera ku mukungu, mujye mwiryamira, najya guhaha umugabo ajya azana utwo mwirira, ubundi nta kindi, mukurikire gusenga. Ariko nshima Imana, nubwo aho twasengeraga habaye kure kubera ko baradusenyeye, barahafunze. Ubwo ni ukuvuga ngo bo barateranira mu Kiyovu cy'umujyi. Njyewe kuhagera kubera intege zanjye, kubera guserera n'uburwayi, mporana isereri ya buri gihe, buri gihe, buri gihe. Nyine ubwo naramubwiye nti reka nigire hirya hano, mbe nisengereraho. Bambwiye ko hariya nteranira ngo ni mu Banyamurenge. Ubwo narahageze, naho mpabona Imana. Ubwo naho nageze nzahanyikira paka. Ye, uko rero imibereho yacu yabaye mibi, ariko n'ubu turacyashima Imana, nta kibazo. Ni ukuri. Ntabwo twasakuza ntitwajya ku gasozi ngo twiteze abantu. Iyo wamenye Imana, uba waramenye Imana. Cya mbere na mbere ni ukuba witurije, ukagira amahoro mu mutima wawe, ntujarajaze umutima, ukemera Imana, ugahama hamwe, ubundi ukabibwira byose Uwiteka. Ye, nguko rero niko twabanye na muzehe wanjye, turacyari kumwe, nta ribi, nta ki, ntiturishyira ku gasozi, wapi. Ubwo turacyari kumwe n'umutware wanjye. Nawe rero namuzanye kuko nahabonye ingeso nziza, nawe namuzanye ngo tuganire, muganire. Nawe azi kuganira. Ngaho mutwegereza akamikoro nawe tuganire. Uraho neza muzehe? Muraho neza. Yego, twishimiye kubana namwe. Nuko nanjye nabashimye. Amazina nitwa Matabaro Tarisisi. Nshima Imana uko yangiriye neza, yankuye ahantu habi. N'ubu ndacyayishima kuko nta kintu cyambuza gushima Imana. Niyo naba ndwaye, ngomba kwandara nkagera aho bayivuga, nanjye nkumva icyo yavuze. Umukecuru yatubwiye urugendo rwanyu, ntekereza ko rwari rurimo amananiza menshi, inzira igoye, ndetse n'abantu babatega iminsi. Byari bimeze bite? Wumva gutekereza gute se abantu bagucaga intege? Wowe wabashije gute kubinyuramo, ukavuga ngo niba niyemeje kubana n'uyu muntu, reka tubane? Wabiciyemo gute? Ni iki kintu cyagufashije kugira ngo kugeza na n'uno munsi mube mukiri kumwe? Ikintu, urakoze, ikintu cyabimfashijemo. Muvandi, ni isegonda rimwe, ihangane ukande no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu byose bizajye bikugeraho, kuko ibiganiro byacu ni ibiganiro byururutsa umutima, ni ibiganiro bihumuriza, ni ibiganiro nyine bifite umwimerere. Turabashimiye rero ko mukomeje kudukurikira, kandi Imana ikomeze ibarinde. Turi kumwe rero n'abatumirwa bacu, murababona ni abakecuru, ni umukecuru n'umusaza bakeye. Twifuje ko bari buduhe ubuhamya, bari budusangize urugendo rwabo mu kubaka urugo, ibibazo bagiye bahura nabyo, inzitizi, kugira ngo natwe tukiri batoya tujye tubasha kwigira ku nama zabo ndetse n'icyabafashije mu buzima. Tubahaye ikaze. Umukecuru aratangira utwibwira amazina. Yego. Marisiyana Mukagasana. Egereza akamikoro na muzehe atubwire. Matabaro Tarisisi. Murakoze. Turi kumwe rero na Marisiyana Mukagasana na Matabaro Tarisise, nibo niko mwumvise bitwa. Ni couple kandi ishima Imana, kandi murabona ko ari abakecuru bakuze ndetse n'umusaza. Murabona ko aba bantu bakuze tugomba kubabera rero icyitegererezo. Rero muri iki kiganiro bagiye kudusangiza urugendo rwabo muri make, urugendo rw'urukundo, urugendo mbese ikintu cyagiye kibafasha mu kubaka urugo rwabo, bakaba basazanye bagejeje kuri iyi myaka. Mukecuru rero tubahaye ikaze. Murakoze. Yego. Turabishimiye. Murakoze namwe. Muri abana beza. Imana ijye ibaha umugisha. Nakubwiye ko nitwa Marisana Mukagasana, mfite imyaka 62. Yego. Ndi kumwe na sheri wanjye. Amina. Uru rugo nararukunze, ahantu narahakunze. Nawe byamushishikarije ati nanjye reka ngere aho hantu wakunze. Ubwo nawe twazanye. Yego. Ubu rero kugira ngo mbane na muzehe byaciye mu nzira zigoranye. Yego. Zigoranye ariko Imana irahaba. Nshimiye ko nkiri kumwe n'umutware wanjye. Imana yampaye ibikunze ibishaka. Abantu batabyemera bagira ngo ntibimiye. Ko nkiri kumwe n'umutware wanjye. Imana yampaye ibikunze ibishaka. Abantu batabyemera bagira ngo nti. Uyu nguyu naramubonaga nyine, yari amaze kuba umupfakazi. Uyu nguyu naramubonaga nyine, yari amaze kuba umupfakazi. Twari dusa nkaho duturanye, hagati ni agasozi kamwe, hagati hanyuramo amazi. Yego. Ariko nkajya ngenda gutemberayo. Nkubonye rero ukuntu Imana ibikora neza, tumenyana ku buryo nta wari uzi undi. Yego. Dukomeza kugenda tuganira gutyo buke buke. Bigeze ubwo noneho numva nagenda tukibanira. Ntavuze ngo afite abana batari abanjye, ndavuga nti nta kibazo, niyemera ko tubana tuzabana, abana mbarere. Ubwo ngubwo Imana yarabikoze. Usibye ko icyo gihe nari umupagani, sinari nkijijwe, ariko Imana yabimfashijemo tubana neza amahoro, ntawigeze yanduranya n'undi. Yego. Mbo bigeze ubwo noneho abantu batangira kumbona mpagenda, batangira bamwe kuvuga ngo kariya kagabo kangana kuriya, uriya mugore kamushakaho iki? Yego. Abandi ati ntabwo baberanye. Ngo abajya kwemera ko twaberana, abandi ati shwe se buriya.